ubushakashatsi bwagaragaje ingeso 5 abantu bose bagize ikintu bageraho mu iterambere bakoresheje mu bijyanye no gukoresha neza amafaranga. Ni gute udufaranga winjiza twaguteza imbere? Hari inzego 5 binyuramo. Izo nzego ariko ushatse bavuga ko ari n'ingeso 5, ariko turabyita inzego. Ku ishuri wize gukorera amafaranga, ariko ntabwo bigeze bakwigisha uburyo amafaranga yagukorera. Nta nubwo bakwigishije uko wayakoresha neza akakubera umugisha aho kukubera umuvumo. Hari ingeso rero abantu birengagiza zijyanye n'amafaranga, zikaba arizo zibaheza hasi kurushaho. Abantu benshi bahagaze neza mu bukungu nta yandi mabanga bahambaye burya baturusha, ahubwo ikintu baturusha ni utuntu duto bitaho mu bijyanye no gukoresha amafaranga. Muri make ikintu baturusha ni ugukurikiza utuntu duto bagenda bubaka gahoro gahoro mu buzima bwabo bw'iterambere. Utwo tuntu tukazabyara character yabo, iyo character niyo ibageza ku gasongero rero. Muri make babasha kugena aho amafaranga yabo ajya n'ibiyatwara, akenshi bikaba ari ibintu bibara kandi bibategurira ejo hazaza. Uramutse rero ukurikije izo ngeso z'abakire, ushobora gusanga amafaranga atangiye kukwitwaraho neza kurusha uko yari asanzwe kwitwaraho. Mbere yakunyuraga mu myanya y'intoki uko yiboneye, nawe ashobora guhinduka inshuti yawe ntawamenya. Ntabwo yakongera kujya aguruka. Ukurikije buno bushakashatsi bavuga ko atakongera kuguruka rwose. Niba wari ufite ikibazo cy'uburyo amafaranga agurukamo, ntekereza ko iyi chapitre ari wari utegereje. Bavuga uti ni inyatsi angeze mu ntoki yose ahita agenda simenya ukuntu bigenze. Ati mba nyizu yaza nkahita mbona arashize. Hari rero inzego, hari ingeso abagize ikintu bageraho akenshi bakurikiza cyangwa se bitwararikaho, abandi bakabyirengagiza. Abo babyitwararikaho rero bikabagirira umumaro. Reka duhere ku ya mbere. Iya mbere burya ngo ni ukwihemba mbere y'ibindi byose. Abantu benshi bazigama amafaranga nyuma yo gukuramo ibyo bishyura byose. Iryo ngo ni ikosa rikomeye ku muntu ushaka kugira ahantu ava akagira ahantu agera. Abantu bafite imitekerereze njyabukire ngo ntabwo ari uko bakora. Uko byagenda kose mu buzima uzahora ufite ibintu byo kwishyura, ntabwo bijya bihagarara. Iteka ryose usanga wishyura. Noneho hano barakubwira bati uzabona ko iteka ryose uba wishyura ariko ukageraho ukiyibagirwa. Iri ngo ni ikosa rikomeye rituma uko 2010 yagusize ari nako 2025 yagusize. Nutagira ikintu bikoraho bizarangira na 2030 ariko izagusiga. Ngo ni ikosa rikomeye cyane. Iri kosa abantu benshi rero turarikora. Aba bashakashatsi barakubwira ngo mbere yo kwishyura fagitire zigutegereje, urabizi nawe ko nyuma y'ukwezi hari fagitire ziba zigutegereje, mbere yo kuzishyura zose banza wihembe wowe ubwawe, utitaye ku kindi kintu icyo ari cyo cyose ngo hari fagitire ngo zihari ngo ntazihari. No, nawe ishyire muri iyo fagitire. Ishyire muri iyo fagitire kandi wihereho, ubanze wihembe. Numara kwihemba ayo mafaranga uhita uyazigama, ubundi ubone kwishyura ibisigaye. N'ubundi nutihemba urashiduka wishyuye fagitire birangire ntayasigaye iyo kwihemba ufite, kandi ubundi fagitire zose utazimazemo ntumenye ukuntu bije. Iki rero ngo nicyo kibazo gituma umuntu amara imyaka 10 akora ariko akiri ku rwego rumwe, ahora yiyibagirwa. Aho kuzigama ibisagutse nyuma yo gukoresha amafaranga, koresha ibisagutse nyuma yo kuzigama. Kabone nubwo twaba udufaranga duke wazigamye ariko tuzigamye, kubera ko ifaranga rizigamwe riruta irikorewe. Ngo iyo ubihisemo gutyo rero nibwo buri guteganyiriza ahazaza hawe. Fagitire ngo ntabwo zijya zishira, kandi koko fagitire ntizishira. Buri gihe hahoraho ikintu cyo kwishyurwa. Muri ibyo byishyurwa rero nawe ibariremo kandi wihereho, ntugasigare uri zeru. Mbese ushobora no kwishyura ibice ibindi byose bigukeneyeho amafaranga, ariko nawe ntiwiyibagirwe kugira ngo nawe utiburira yawe, kubera ko wakwishyura ibindi byose ubuzima bwawe nabwo burakomeza, kandi ejo hazaza hawe haragutegereje. Kugira ngo uhagere rero umeze neza bisaba ko nawe wibarira muri izo fagitire, kubera ko ngo amafaranga ntabwo ari ikintu kibikika mu buryo bworoshye. Bikaba bibi cyane rero utegereje kubika nyuma yo kwishyura byose.
ntabwo bikunda ngo ngo iyo formule ntabwo ikora. Abakire bose bakoreweho ubushakashatsi basanze iyo formule idakora. Biba byiza no kwihemba mbere y'ibindi byose. Abakire bose barihemba mbere. Burya ajya gusohoka ajya kuyabyinira yaramaze kwihemba kera. Noneho wowe wayabona ukajya kuyabyinira uri kumwishinga, ntabwo uzi ukuntu we yabigenje. Ejo ukabona arimo aratera imbere, arimo aragura ibi, arimo arakora ibi, wowe uri aho ngaho. Niko bigenda rero. Noneho hano ariko psychologically mu bijyanye n'imitekerereze ngo iyo ubikoze gutyo ibigutwarira ubukungu bisigara bigendera ku bisigaye umaze kwihemba kurusha uko wowe wagendera ku bisigaye umaze kwishyura. Uko ubimenyera rero bigeraho bikikora ku buryo utongera no kubitekerezaho. Noneho uko ukomeza kubisubiramo kenshi, uko igihe gishira ugenda ubona hari intambwe utera mu rugamba rw'iterambere. Utangira ubona udufaranga ari duke kubera ko urumva bitewe n'udufaranga uhembwa ushobora gusanga utwuzigama ari duke cyane, ariko uko imyaka ishira tugenda twiyongera. Icyo gihe uba utangiye gucurika ikibuga cy'ubukene umazemo imyaka myinshi. Noneho kandi uko ubimenyera bigeraho bikiyubaka muri wowe, bikaba umusingi w'ubuzima busanzwe. Nk'uko ubona amafaranga ugasesagura uhita unayabona kuvuga utereka mbanze n'ihembe, bikageraho bikaba ubuzima busanzwe. Ntabwo wongera kubaho ubuzima wari usanzwe ubamo iyo uhisemo iyi formule, ko ni formule yoroshye kandi abakire bose ngo barayikoresha. Noneho iyo umaze kutugwiza rero, katuvuge urigomwe, umaze imyaka 4 wigomwa, umaze imyaka 5 wigomwa, muri ubwo buryo hari utwo uba umaze kugwiza. Utwo umaze kugwiza rero turahita dukurikirwa n'iyi ngeso ya kabiri. Ingeso ya kabiri iravuga ngo tuma amafaranga umaze kwizigamira muri icyo gihe umaze akorera andi. Kwihemba ni kimwe, ariko kuyaryamisha kuri banki gusa ngo ntacyo bimara. Mu rugamba rwo gukomeza gutera agatambwe, iyo umaze kwizigamira udufaranga tugaragara bitewe n'ayo wihemba buri kwezi, noneho utangira gutekereza uko yabyara andi. Abantu benshi rero bafata amafaranga yabo bakayarekera hariya gusa, babona andi wenda bakongeraho gutyo, ariko iyo atikoresha ubwayo aba ari kugenda atagaciro. Mu rugamba rwo guhindura ubuzima ngo iri naryo ngo ni ikosa rikomeye. Abakire ntabwo babikora gutya. Abahanga mu by'ubukungu bakubwira ko niba ugize umugisha wo kugwiza ubwizigame runaka, izi ni inzego zo gukira, ni inzego zo gutera imbere. Noneho niba umaze kugira umugisha wo kwizigama udufaranga runaka, tekereza uburyo ubwo bwizigame bwahinduka imbuto. Ni gute noneho nabiba nkasarura? N'ubundi izi formule musanzwe muzizi, ariko noneho zitondekanyije mu buryo bworoshye cyane ku buryo wabyumva kurushaho. Tekereza ko ayo mafaranga ashobora kuba yabyara andi kurusha uko yaba ari hariya. Hari ibintu ushobora kuyashyiramo bikaba bibyara andi kandi ubuzima bwawe bwakomeje nk'aho nta cyabaye, kugeza igihe hari ibintu bihindutse nyine mu buzima bwawe mu buryo bugaragara. Urugero, ushobora gutangira aka business gatoya kandi ukibuka gutangiza byibuze 1/2 cyayo ufite. Ntagomba gufata ubwizigame bwawe bwose ngo uhite ubutangiza iyo business. Bakubwira ko niba utashoboye kugitunga inshuro 2 ntukwiriye kugitunga. N'ikintu ugomba kugura ugomba kukigura 1/2 cyayo utunze. Niba ushaka gukora business ya $10,000,000 birasaba ko ufite ubwizigame nk'ubwa $20,000,000 n'urugero. Niba ushaka gukora business $500,000 biragusaba kuba ufite miliyoni. Nuko nk'uko iri tegeko rivuga. Uretse na business, ushobora no kugura imigabane muri kampani runaka, ushaka kugura ubutaka bukazakungukira mu bihe biri imbere. Ubwo bwizigame ntabwo bugomba kuguma ahantu hamwe buteretse. Oya, bugomba kubyara ubundi. Fataho ayishora mu bintu runaka byarandi. Wagura inzu ugatangira kuzikodesha, wakubaka ugakodesha, byaterwa nyine n'ubwizigame ufite. Ahangaha bigendana n'umuntu ku muntu. Uko niko amafaranga rero abyarandi. Gushyira amafaranga mu bintu bituma byarandi ni ingeso nziza ituma abantu bava ku rwego rumwe bakagera ku rundi mu bukungu. Kuko amafaranga ni nk'imbuto, imbuto nuzirekera mu mifuka ntacyo zizabyara, ariko nuzishyira mu butaka zizamera zibyara imbuto nyinshi. Gusa mu gutuma amafaranga byarandi bisaba kubikorana ubwenge nyine, ukareba ikigukorera kurusha ikindi akaba ari cyo ushoramo, ukazirikana ko akenshi hari ibintu ushobora gutwara igihe kugira ngo bibyare umusaruro. Hari ibyihuta, hari n'ibyo ushobora gushoramo bikanga, nabyo bibaho, ugomba kubitekereza. Gusa hano barakubwira ngo ikibara ni uwo muco uba uri kwihingamo.
uwo muco wo guhora ushaka ko amafaranga yawe yabyara andi niwo muco abakire bagira wowe utagira. Byakunda bitakunda kubaka iyo ngeso ubwabyo birahagije, mu gihe nyacyo bizageraho bikunda. Upfa kuba wifitemo ubwo bushake, uko imyaka ishira niko iyi ngeso igenda yubaka muri wowe ku buryo ihinduka umusingi ugize ubuzima bwawe. Icyo gihe rero amafaranga atangira kugukorera kurusha uko uyakorera. Hanyuma icya gatatu nacyo kirajyanirana n'ibintu ugura mu buzima bwa buri munsi. Urabona iyo utangiye kwizigama hari ibintu ukenera kugura. Umutego urimo mu bantu ni uko iyo atangiye kugura agura agamije kwinezeza kurusha uko agura agamije ikintu cy'umumaro. Hano rero barakubwira ngo gura ibintu bizaguha inyungu nyuma y'igihe runaka. Kugura ni igice kigize ubuzima bwa buri munsi. Abahanga mu bukungu rero ku kintu kijyanye no kugura hari undi muco utangaje batubwira. Buri gihe agura ibintu ku buryo igihe icyo ari cyo cyose yashaka kubirekura bishobora kuzamusigira inyungu. Nta muntu ufite imitekerereze njyabukire ujya ugura ikintu agamije kwinezeza gusa. Oya, buri gihe yishyura amafaranga yabanje gutekereza mu hazaza. Inyungu aba yamaze kuyitekerereza mu buzima buzaza. Niyo yishyuye ikintu runaka aba avuga ati iki kintu kiranyungura iki mu hazaza. Niyo mpamvu no mu gutagaguza amafaranga ye cyangwa se mu gusesagura amafaranga ye akenshi yatanga ari gutekereza mu hazaza. Ashobora no kwishyura ibintu bituma yiyungura ubumenyi, bimuzamurira urwego, kumuhuza n'ibintu by'umumaro. Muri make arekura amafaranga ye ku bintu bimwubaka kurusha ibimusenya. Mbere yo kugura arabanza akibaza ati ese ibi bintu hari icyo byamfasha mu hazaza? Nuvuga ifaranga ry'uyu muntu risohoka ari uko yabanje kureba mu hazaza. Ni ibintu bituma yiga se? Ni ibintu bituma akora neza kurushaho? Ni ibintu bituma yihuta mu kazi se? Ni igikoresho gituma ibintu bigenda neza kurushaho se? Muri make areba agaciro kurusha igiciro. Yishyura amafaranga ye ku bintu bimufungura indi miryango yo kubyarana. Muri make gutakaza amafaranga kwe biba ari izindi mbuto zibyara andi. Niyaguze ikimunezeza akigura yabanje kureba mu hazaza. Kwishyura byubaka kurusha kwishyura bisenya. Icyo ni icya gatatu. Hanyuma reka nsoreze ku cya kane, ni ukutaba imbata nanone yo kwizigama. Aka kantu nako abakire benshi mu nzego zo gutera imbere ngo bakagwamo. Kubera iki rero? Nubwo twavuze ko kwizigama ari byiza, ariko nuba imbata yabyo bishobora gutuma udatera imbere. Kubera iki? Aha ni hahandi umuntu agera amafaranga yose asohotse akayafata nk'atakaye kubera ko yabaye imbata yo kwizigama. Mu bijyanye n'ururimi rw'amafaranga, amafaranga akurura andi. Mu bijyanye n'ubugiri n'ubugwiza bisaba ko ugira ibyo urekura kugira ngo ibishya bize. Iyo rero wabaye imbata yo kwizigama ku buryo n'agaceri gataka yumva ari igihombo gikomeye, ngo uba uri kwica itegeko rya kamere ry'ubutunzi. Niyo mpamvu mu mategeko yo kuzigama urihemba, ariko burya hari n'amafaranga asigara yo gukoresha mu bintu runaka cyangwa se yo gushora. Hari udufaranga uba ugomba gusigaza two gushyira mu bindi bintu runaka. Kubera ko ukuba imbata yo kwizigama uba uri gutoza ubwonko bwawe ko bugomba guhagarika gukura, ahubwo bukita cyane ku kurinda. Ubuzima bwinshi bw'abakire rero ngo bwicwa n'iki ngiki. Kwa kundi umuntu aba ari umukire ariko ntarya ntanywa, arakoboka, aratunara kurusha n'abakozi be. Bazanga umukire aratunara kurusha n'abakozi be ngo ni ikosa rikomeye. Uba uri gusubiza amafaranga hasi, uri kuyasubiza inyuma, uba uri kwica ururimi rw'amafaranga. Iki rero ngo ni ikibazo cyo mu mitekerereze. Kuzigama nibyo bihinduka intego kurusha uko amafaranga yabyara andi. Umuntu nk'uyu rero ngo hari urwego agera ariko ntabe yarurenga, kubera ko mu bijyanye n'ubutunzi akenshi bisaba yuko hari ibyo urekura kugira ngo ibindi bize. Ngibyo rero iby'ingenzi twazirikana bijyanye n'iki cyigisho. Muri make ntugafunge inzira z'andi mahirwe mashya ngo urimo urashaka kwizigama buri gaceri kose kaje. Uzabibwirwa nuko n'ubundi uburyo wungukaga buzatangira kugabanuka nutangira kugwa mu mutego wo gushaka kugundira cyane. Uva hari urwego ugeraho ntugundire cyane, ahubwo rimwe na rimwe ukajya unarekura kugira ngo ubone ibindi. Nuba bisaba kurekura kugira ngo ubone ibindi. Focus nuyikura ku gukura ukayishyira ku kugundira ngo bizaba byapfuye. Uyu ni wa wundi uhinduka umukire ariko ubayeho nabi kurusha n'umukene ahubwo. Abenshi hano niho basigingirira rero n'ubuzima bukabiha.
kubera ko kamere y'amafaranga imeze nk'amazi. Amazi rero agomba guhora atemba. Amazi agomba guhora atemba. Iyo ushatse rero kuyagundira ahinduka ikidendezi, kandi ikidendezi nta buzima bubamo. Ikidendezi kinatera indwara. Iyo ufite imitekerereze rero, hari igihe rwose ngo bikugiraho ingaruka ugasanga n'ahandi wari umaze kugera ntabwo harenze, cyangwa se unasubiye inyuma mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kubera ko uba utangiye gutekereza muri negativity, uba utangiye gutekerereza mu mitekerereze mibi. Mbivuze nihuta rero kubera iminota, ariko iby'ingenzi byibuze birumvikanye. Ngizo rero ingeso enye zituma umuntu atera imbere gahoro gahoro mu bukungu, kandi abohotse akabwishimira, bikanamugirira umumaro, bikazagira n'umumaro abantu, ukazahinduka wa muntu w'umutunzi ariko nabayeho neza, ufite freedom. Ntabwo amafaranga agomba kukuboha, agomba kukubohora.